Yasashimwe ndabasuhuje mwese bari mu nzu y'Imana n'abazuje ijambo ry'Imana nyuma kuri Fizeres TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe imigisha. Mwiza mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Tugiye kugira ibihe byiza, tugiye kunguka byinshi mu ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana ritanga umunezero, ijambo ry'Imana ritanga amahoro mu mutima, ijambo ry'Imana ni igisubizo ku buzima bwacu hano muri iyi si. Reka dusenge Imana. Urakoze Mwami Yesu, turagushimiye kubw'ijambo ryawe ugiye kuduha. Duteguye imitima yacu ngo zitwigishe, kandi buri wese Mwami namwingiye kugira ngo yumve icyo mushakaho. Waza utunganye ubugingo bwacu aho twakiraniwe hose Mwami, tugusabye imbabazi. Amaraso yawe atweze adutunganye. Nibutse abarwaye ngo bakize muri uyu mwanya, ndabingingiye mu izina rya Yesu, kugira ngo abarwaye Mwami Yesu, abantu bari gutaka, abantu bari kuribwa, abantu bari kubagwa, bose ndabingingiye mu izina rya Yesu, kugira ngo uyu mwanya Mwami wanjye Yesu urambe ku ikiganza cyawe gikiza. Kandi ndagushimiye, nzi ko bakunda, kandi nzi ko ufite ubushobozi bwo gukiza uburwayi bwari bwo bwose. Byambaje mu izina rya Yesu, amen. Tugira ko kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu gitabo cyangwa se mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, igice cya 11 umurongo wa 28 kugeza kuri 30. Haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Ndavuga cyane cyane aha nabanjirije, ndavuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Iri jambo ni ijambo ryerekana umutima, umutima w'imbabazi wa Yesu. Icyampa ngo Yesu tumumenye, tumenye ukuntu ateye, tumumenye twarushaho kumukunda cyane. Yesu ni umunyampuhwe, Yesu ni umunyembabazi, Yesu yakwitegereje akabona ibyo ucamo, ibikubabaza burya nawe biramubabaza. Yesu yakwitegereje akabona ukuntu urwara n'ibikugerageza, Yesu burya ababibona. Yesu atugiriye impuhwe, Yesu atwitaho, kandi Yesu amenya ubuzima bwawe, Yesu amenya ubuzima bwanjye, Yesu atuzi kuva hasi kugera hejuru, ku buryo yakwitegereje yuba akugiriye impuhwe. Kandi uretse kwikomeza, burya muri iyi si nta muntu utarushye, nta muntu utaremerewe. Ariko umuti wo kugira ngo ibyo bikurweho, ibyo byombi mvuze, ni ukuza kuri Yesu ukamusanga, ukamugeraho, kuko icyo gihe niho akuruhura mu mutima. Abari kure ya Yesu bose burya baba barushye. Yesu yitegereje abantu muri kiriya gihe, yitegereza abantu areba ukuntu abantu barushye, areba ukuntu abantu baremerewe, biramubabaza cyane. Iyo ndaza kubisobanura mu buryo bujyanye natwe, ariko kiriya gihe Yesu yavugaga cyane cyane abantu ukuntu yabonaga baruhijwe n'amategeko y'abafarisayo. Abafarisayo, abatambyi muri kiriya gihe bashyiraga imitwaro iremereye cyane ku bantu, abantu kugeza aho bari baremerewe cyane.
none abafarisayo bakambara ama bariya nyine abanyedini b'icyo gihe bambaraga amategeko y'imana ku gahanga bakagenda bayambaye ku gahanga kuko ari amategeko uko ari icumi kugira ngo abantu babone amategeko y'imana ariko cyane cyane batinye abafarisayo bavuga bati bariya abafarisayo bo muri aya mategeko yose ubwo bayambaye ku gahanga ni ukuvuga ko bayubahiriza ariko byahe byakajya noneho yesu arebye abantu asanga abantu bamaze kuremererwa cyane n'imitwaro bashyirwagaho n'abafarisayo n'abanyedini b'icyo gihe abantu bakabona batabishoboye abantu bakabona amategeko yabananiye abantu bakabona batazanabishobora rwose kandi bariya abafarisayo bakabona bo barayambaye ku gahanga abantu bakumva ko bo ubwabo abantu ko ari abanyabyago ko abafarisayo bo babishoboye ariko ko abantu ari bo bafite ikibazo gikomeye cyo kutabasha gutunganya amategeko icumi y'imana abantu bakagenda baremerewe mu mitima yabo bakagenda bibaza bati bizagenda gute ko amategeko y'imana atunaniye kandi abandi bakaba bayambaye barayashoboye kandi ntabwo bari bayashoboye abafarisayo bari indyarya noneho yesu avuga ati mwumva rero nk'abantu mwe mwese yesu yatanze invitation ahantu ijambo ry'imana ritanga invitation muri bibiliya si henshi cyane ariko harimo no mu byahishuwe ahantu yesu yatanze invitation avuga ngo mwese bantu mwese munyumva kuko abantu nyine bumvaga yesu yageze muri karitsiye aha n'aha abantu bakaza birukanka ari benshi cyane abahingaga bakareka guhinga abacuruzaga bakareka gucuruza abari bafite gahunda bakazivamo bati yesu twajyaga twumva noneho yageze mu gace kacu bose bakaza ubwo bari bamaze kuba benshi bamuzengurutse ari benshi cyane bamwuzuyeho bashaka kumva icyo ababwira yesu abonye abantu ukuntu bameze ukuntu barushye mu mitima ukuntu bari kugenda basuhuza imitima ko amategeko y'imana yabananiye kandi bitewe n'abafarisayo babigishaga ibintu nabo badashoboye gushyira mu bikorwa yesu aravuga ati mwese bantu mwese abarushye nimuze musange ndabaruhura yesu atumira abantu bose abamwumva icyo gihe bose nimuze musange burya iyo bakoze kuri yesu ni ikintu kimwe ariko n'umuntu kumusanga ni ikindi hari abantu baje kuri yesu ariko batamusanze hari abantu baje basa nk'abamwegereye ariko ntibamugezeho niyo mpamvu yesu yavuze ati mwese muri kimwe n'abaremerewe nimuze mu nsange hari abantu baje kuri yesu ariko batamusanze yesu ati nimuze ariko none munansange muze mungereho iyo ugeze kuri yesu niho wumva umutwaro wawe kuvuyeho rero filime y'umugenzi cyangwa se mukirisito ndi bukuntu ageze ku musaraba yari yikoreye imitwaro iremereye cyane yamuvunye arushye pe none ageze ku musaraba umutwaro ubona umuvuyeho umutwaro umanuka umusozi wose uhirima kugira ngo kabande mbese ku musaraba niho umutwaro wavuye kuri umukirisitu noneho umutwaro umuvaho kuko yari ageze kuri yesu iyo ugeze kuri yesu niho umutwaro ukuvaho iyo ugeze kuri yesu niho amaganya akuvaho akuvamo iyo ugeze kuri yesu niho intimba zikuvamo iyo ugeze kuri yesu niho agahinda kagenda niho iyo ugeze kuri yesu niho ibintu byari bikuremereye bivaho ntabwo uzaruhuka utageze kuri yesu uzabona abantu babyina mu kabari babyina bimanyeho amayoga banywa amatabi bagira gute ariko burya ntabwo baba bishimye nubwo babyina ntabwo bishimye kuko nta mahoro y'umunyabyaha ni ko Uwiteka avuga ntukabona abanyabyaha basa nk'abishimye kugira ngo barishimye ntabwo bishimye kuko kuri yesu honyine niho umuntu atunga imitwaro niho umuntu aruhuka yesu ati abarushye n'abaremerewe nimuze munsange nimuze mungereho hari abantu baje kuri yesu hari abantu baje bagera hafi y'umusaraba ariko batawukozeho hari abantu baje baza basanga yesu ariko ntibamugezeho kuri yesu no kugira ngo bikunde ni uko uza kandi ukamusanga ukamugeraho ukamukoraho ukagera kuri yesu niho wumva uruhutse mu mutima
none of Yesu aravuga ati abantu amategeko yabananiye ariko abafarisayo bayambaye ku gahanga none bikarangaza abantu bakibwira ko nabo bagushishana uko byabananiye bakigira ngo abafarisayo barayatunganije kandi abafarisayo nabo yarabananiye none Yesu aravuga ati va ku giti dore umuntu va ku idini ngwino kuri Yesu va mu bafarisayo ngwino kuri Yesu va mu myigishirize yabo y'ibinyoma babeshya ibintu badashoboye gushyira mu bikorwa uze kuri jyewe Yesu kuko kuri jyewe niho ibintu bishoboka ngiye kubabwira ibanga rero ry'ibi bintu buriya Yesu niwe watunganije amategeko yose y'Imana mu mwanya wacu twese abamwemeye buriya Yesu yakemuye ikibazo Yesu yahanwe kwera ibyaha byacu kubera ko amategeko yatunaniye kubera ko ibyaha byacu twananiwe kubivamo nta mbaraga dufite zo kubivanaho ngo bigende burundu Yesu yafashe igihano cy'ibyaha byacu noneho yuje kuri Yesu rero yuje kuri Yesu umutwaro kuvaho kubera yuko igihano cyawe Yesu agifata cyangwa se yagifashe iyo ugeze kuri Yesu usanga warishyuriwe umwenda iyo ugeze kuri Yesu nta rubanza uba ugifite iyo ugeze kuri Yesu ubaye icyaremwe gishya iyo ugeze kuri Yesu uhinduka umwana w'Imana iyo ugeze kuri Yesu wasohoje amategeko yose niho witwa umukiranutsi mu Bakorinto ba mbere igice cya 1:30 haravuga ngo niwe waduhindukiye ubwenge buva ku Mana no kwezwa no gukiranuka no gucungurwa Yesu yafashe igihano cyose kijyanye n'ibyaha noneho icyo gihano agihanwa mu mwanya w'abantu bose bazamwemera niyo mpamvu Yesu yabwiraga abantu ati abafarisayo ibintu bibabwira by'amategeko 10 n'imihango yindi kuko bifite agaciro kabyo ariko ni jyewe ubisohoza ni jyewe jyenyine Yesu ubasha gutunganya amategeko yose noneho unyemeye akitwa umukiranutsi bidatewe nawe ahubwo bitewe nanjye Yesu noneho Yesu atanga invitation ku bantu bose aravuga ati mwese abarushye n'abaremerewe iyo invitation kandi Yesu ari gutanga ndajya mukurikira mube ikintu kirimo gikomeye Yesu yavuze ngo mwese ni ukuvuga ngo nubwo invitation ihawe bose igira agaciro gusa ku bemeye kuza no kumusanga invitation ya Yesu igira agaciro ku muntu wemeye kuza akamusanga kuko hari benshi batumiwe bataje hari n'abandi batumiwe bageze mu nzira ntibakomeza urugendo ngo bagere kuri Yesu ariko Yesu iyo umugezeho niho imitwaro yose wari ufite ikuvaho abarushye imana ibiri ijambo rero hari ukuntu imana yadusobanuriye bidatandukanye n'ibyo Yesu yavugaga ariko hari nk'abashaka kugira ngo numve uburyo nanone imana yashyizemo akandi kantu ko kugira ngo nanone ko mukumve iyo umuntu yarushye ni uko aba yagenze iyo umuntu yaremerewe ni uko aba yikoreye abantu benshi bananiwe mu rugendo bagenda kandi ntabwo ushobora kunanirwa utagenze ni ukuvuga ngo hari abantu biyemeje kugenda bashobora kuba banageze kure rwose ariko bananiwe kubera ko urugendo rwanze kurangira kandi ntibaragera aho bagomba kujya kandi barumva bananiwe Yesu ari kuvuga ngo urwo rugendo umaze kugenda ukaba unaniwe igisubizo ngwino kuri Yesu akuruhure sinzi aho wavuye sinzi n'aho ugeze ariko uri mu rugendo kandi warushye mu mutima uwakureba mu mutima wawe yasanga urushye
kandi kuruha kwawe gufite ishingiro kuko umaze kugenda ahantu hatari hagufi ariko wananiwe. Yesu yakubonye ati ndi kukubona kuko wakoze urugendo ariko ugeze ahantu naniwe. Yesu atanze invitation ngo ubwo umaze kugenda bingana gutyo ariko ukumva unaniwe, ngwino kuri jyewe, kandi ngwino usange Yesu, ngwino we kugarukira mu nzira, ngwino ugere kuri Yesu akuruhure. Hari abandi bikoreye imitwaro, sinzi umutwaro wikoreye uko ungana. Burya ushobora kwikorera ibiro bikeya, tuvuge nk'ibiro nka 15 wenda by'ibishyimbo, ntabwo ari byinshi cyane ku muntu w'umusore 15 by'ibishyimbo, ibyo biro ntabwo ari byinshi. Ariko iyo umaze nk'amasaha 5 ubyikoreye biba byamaze guhinduka nk'ibiro 100, kuko igihe kirekire umara wikoreye umutwaro nubwo waba ari mutoya ibiro bisa nk'ibigenda byiyongera kuko bigutinze ku mutwe. Iyo utindanye umutwaro nubwo waba ari mutoya, more uwutindana more ibiro wumva byiyongereye. Ni bya bindi ariko kubera igihe utindanye umutwaro ku mutwe wumva byabaye byinshi kuko igihe cyabaye kirekire wikoreye nubwo ibiro atari byinshi cyane. Yesu ari kuvuga ngo nawe invitation yarayiguhaye. Ushobora kuba wikoreye umutwaro yenda watangiye ari mutoya ariko igihe wikoreye n'ikirekire kinini cyane umutwaro umaze kuba toni kuko utindanye kandi ntawawugutuye. Yesu wenyine niwe washobora gutura umutwaro wikoreye. Amen. Yesu ati mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwene Data, nta hantu uzabona igisubizo, uzashakira mu nzoga ntuzakibonayo, uzashakira mu itabi ntuzakibonayo, uzashakira mu bapfumu ntuzakibonayo, uzashakira amahoro mu bintu bitandukanye ntuzabona amahoro. Aho uzajya hose wahushije Yesu nta mahoro uzasangayo, kandi umutwaro wawe n'umunaniro byawe uzaba ukibifite. Ariko kuri Yesu honyine niho turuhukira imitwaro yacu yose. Kuri Yesu honyine niho twumva umutima wacu, mu mitima yacu haje umunezero. Uzumve wagiye gusenga uko watangiye, uko waje umeze, mu by'ukuri ntabwo ari kutaha. Iyo utarangaye ugakurikira ibibera mu rusengero cyangwa ugakurikira uko Imana iri kugenda igaburira ibyo kurya byayo, guhimbaza Imana, kumva ijambo ry'Imana, amashimwe, ibyo byose iyo wabibayemo neza uko waje si gutaha. Kuri Yesu honyine niho imitwaro yacu ivaho. Abantu bazashakira ibisubizo ahantu batandukanye, muzabona ibisubizo bicagase, ariko kuri Yesu honyine niho tubonera uburuhukiro. Kuri Yesu honyine niho hari igisubizo. Yesu aravuga ati mwese hatavuyemo n'umwe ndabatumiye. Invitation ya Yesu, icyo mwumvira Yesu, ntabwo atumira nkatwe dutumira abantu bamwe tukabasiga. Hari igihe dutumira abantu bavuga ngo ngwino, ntabwo mutumira rwose, simukunda, ntabwo mutumira, simushaka mu bintu byanjye. Hari igihe dutumira tukibagirwa aho twagomba gutumira, tukazababona nyuma ziko ntibagiye kumutumira wa wundi. Ariko kuri Yesu we, Yesu ntabwo yibagirwa, kandi Yesu ntabwo acagura, Yesu ntagenda arobanura abantu bamwe na bamwe. Yesu atumira abantu bose ngo mwese abarushye. No mu byahishuwe invitation ya Yesu itangwa ku bantu bose. Ariko ikibabaje ni uko bamwe bumva invitation ya Yesu, bamwe batumirwa bakanga kumwitaba, bakanga kuza. Ikibabaje ariko Yesu aba yatumiye bose ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Mwemere kuba abagaragu banjye, munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye. Yesu ari kutubwira amagambo y'ihumure. Yesu ari kuvuga ko yoroheje mu mutima. Ushobora kuba warakosheje muri iyi minsi, uraguye mu cyaha, ariko Yesu ari kuvuga ngo
ntugire ubwoba nureje mu mutima hari igihe ukosereza umuntu akavuga uti uriya muntu azanyica namugoshereje nambona sinzi ko biza ntabwo bizaba amahoro bizabera nabi cyane ukagira ubwoba kuko wakoshereje umuntu ariko bisaba kuvuga ngo nubwo wankoshereje rwose noroheje mu mutima nkumbura ngwino ngwino nsange noroheje mu mutima Yesu ari kuvuga ngo mwese nimuze kandi muze uko mumeze nigeze kujya ahantu hamwe usanga bafite gahunda yo gusenga hari icyumba cy'amasengesho none bavuga ngo muri kiriya cyumba cy'amasengesho ngo kugira ngo ubashe kujya mu cyumba ngo urabanza ukihana ukireba iyo ngiyo noneho ukaza wamaze kwitunganya kugira ngo ubone kwinjira mu cyumba cy'amasengesho ariko Yesu we ari kuvuga ngo ngwino uko umeze kose ungereho noroheje mu mutima ndakubabarira ngezeho humura nta kibazo kuri Yesu ntabwo dukeneye kwihana tukireba iyo ngiyo ahubwo Yesu aravuga ngo ngwino uko umeze kose wikwigaya wikwisuzugura wikwivuma ngwino uko umeze kose Yesu ntabwo aniye n'abantu Yesu nk'uko yakoraga ku babembe cya gihe akabakiza nako nakadukoraho dufite n'ibyaha byacu akaduha imbabazi igihe tuzimusaba Yesu ashaka ko tumuzaho uko tumeze kose wigira ubwoba wo kuza kuri Yesu ari kuvuga ngo ngwino kuko noroheje mu mutima ntacyo ndi bugutware Yesu ari kuvuga ngo ngwino ntacyo ndi bugutware ngwino unsange noroheje mu mutima ngwino ngereho nguhe imbabazi Yesu ntabwo ari kuvuga ngo banza wihane iyo ngiyo none uza kugeraho hano wabaje kwihana ahubwo Yesu ari kuvuga ngo ngwino ahubwo wihane ngezeho ngwino uhabwe imbabazi Yesu ari kuvuga ngo ngwino ungereho hanyuma nkurure mu mutima kandi ngwino imbabazi ku byaha byose wumva gufite tujye gusenga Imana muri iyi si biragoye ko umuntu yaba atarushye biragoye ko umuntu yaba ataremerewe kuko ibiturushya ni byinshi n'ibituremereye ni byinshi ariko noneho dufite umuti wabyo ni uko iyo uje ugasanga Yesu akuruhura niyo mpamvu uzabona abantu bazi ubwenge bahora bashakisha ibihe byo kubana na Yesu kugira ngo baruhuke kenshi bishoboka cyangwa se igihe cyose ahubwo bari kuri Yesu niyo mpamvu umuti wacu ari Yesu ngwino kuri Yesu kugira ngo uruhuke ngwino kuri Yesu kuko kuri we wenyine niho tubona uburuhukiro niho twumva dutuje mu mitima yacu niho twumva tuguwe neza niho twumva tudashakagurika mu mitima kuri Yesu iyo tumugezeho niho twumva dufite amahoro kandi n'umunezero ukaza kuri Yesu niho tubona ibyishimo ntabwo wakwishima udafite Yesu ntabwo wagira amahoro udafite Yesu ntabwo watuza mu mutima udafite Yesu ntabwo wakumva utuje uguwe neza udafite Yesu kuri Yesu niho ubuhungiro bwacu kugira ngo tubashe kuruhuka mu mitima yacu kandi Yesu ari gutanga imitasiyo ku muntu wese ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze mu nsange nimuze mugire kuri Yesu nimuze Yesu arabategereje kugira ngo baruhure Yesu aragutumiye mwene data ntabwo nzi ibyo uri gucamo muri iyi minsi sinzi ibikugoye ari ibiki sinzi uburyo urushye ntabwo nzi uburyo uremerewe ariko Yesu nk'uwo yatumiye uyu munsi nawe urimo ngo mwese nimuze mu nsange ndabaruhura niko Yesu avuga kadusenga Imana urakoze mwami Yesu abantu barushye n'abantu baremerewe ni benshi kuri iyi si ariko igishimishije ni uko invitasiyo yawe wihaye abantu bose ndakwinginze kugira ngo ushoboze buri wese wumvise ijambo n'abazabyumva nyuma kugira ngo aze kandi agusange kugira ngo umuruhure kuko niwe buruhukiro bwacu niwe gisubizo cyacu byamaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwumva
Jesus já nasceu.